niba koko abantu bose barebwa n'amategeko akwiye kuba uwa mbere witaba RIB agasobanura uburyo abanyamakuru ba siporo ashobora kubafata akabagereranya n'abajenosideri bakoze jenoside. Wowe wa mbere ukwiye kwitaba RIB agasobanura ibyo bintu. Azamakuru mvuga rimaze guta umurongo, rimaze guhinduka ico. Ibyo ngibyo bibabaza bimubabaze, but we should reflect ku nshingano zacu nk'itangazamakuru. Ukuvuga ngo abaturage ibi ntaho bitandukaniye ibyabaye. Please RIB nimpamagara nditaba. Ibyabaye imbere y'ino match mu gukereya ibyo bakereye ntaho bitandukaniye na mitingi y'uyu musaza ufungiye mageragere Kabaya. Harye yitwa nde? Mugesera. Yes. Aho bitandukaniye terike. Ahubwo vuga uburyo umunyamakuru Kantana. Ayo na amagambo y'umuntu witwa Kenisi ndagusomera na caption banditseho ni umuntu witwa Kazungu ka boss wa posting yavuze ngo Kenisi yitabe RIB asobanura uburyo yifata akagereranya abanyamakuru ba siporo n'abajenosideri bakoze jenoside. Ashyiramo n'agatima akaba yashyiraho ibendera ry'igihugu cy'u Rwanda n'utuyimoji turimo turarira wamfura we. Aya na amagambo Kenisi ndabizo wawijanditse amakuru buyafite. Na amagambo ukeka ko Kenisi ashobora kuba kandi ibi byose kwe turaza tubivuge we mbere na mbere mu ijambo rye yabyivugiye. Ubwo bivuze ngo abanyamakuru barimo nka bariganira ugaju ba Kazungu Kereva, abanyamakuru nka basamu Karenzi bose abashyize muri uwo mujyo. Ngo abagize nka babanyamakuru bamwe bashishikarizaga abanyarwanda gukora jenoside. Yego. Sibyo? Urabizi uko jenoside yateguwe. Ariko Kenesi ahantu yarengereye bwana Kakuza Muriza Charles hari ahantu bamwe warengereye. Niba wafashe itangazamakuru ukariregereranya na Leo Mugesera. Siwe? Yego. Nese Leo Mugesera yakoze ibyiza. Uraza gusanga abanyamakuru bamwe bamaze guhengama ubwo hano mbanatangiye gushyuha. Yego shyuha. Banze mu mijinya. Yego. Uri kubyumva? Abanyamakuru bamwe bamaze gufata imande. Urumva? Umunyamakuru ugasanga yipanze imusanze kuko hazahakura indonyi. Yego. Sibyo? Aho ni kwa terapomereye. Yego. Akuvuga ngo nzavugira Musanze neza. Yego. Sibyo? Kugira ngo makure indonyi. Yego. Abandi urabizi ko bamaze kwipanga muri ZPR. Ubwe yabanje kubyivugira. Urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyane rumamagara. Yego. Nzitaba. Yego. Ubwo Kenesi n'ubundi yagiye kubikora abizi. Azi icyo agiye gukora. Yego. Sibyo? Kenesi buri gitondo hari umunsi uzumva aje mu kiganiro. Yego. Ntibavugemo Gasogi. Ubwo wowe ko yatunze urutoki umwe izindi azire. Urangiye nakundaga Jean Lambert Gatare. Wemeraga kafana reyo? Wemeraga kafana reyo? Yego. Urabizi Jean Lambert Gatare yari ari kogeza match na Marcel. Yego. Ati bari batwishyuye. Yes, nongeye kugusuhuza ngo nikaze kuri akandi subscribe kuri no YouTube channel Ila Nation TV. Nyita King Ila Rwanda ninge tubona mu biganiro bigiye bitandukanye binyura kuri no YouTube channel. Kintu gusana kimwe kandi subscribe, like, share na comment ubundi tujye tubana bya buri munsi. Imbere ya kamera ndi kumwe n'umwe mu bahungu bijanditse bamwita Emikabaka. Wamaze kwijandika kaba bimeze gute? Shamwana wajye uvuga amazina yanjye neza yose. None se hari izina mvuze nawe? None se wajye uyavuga yose. Sinjye yitwa yurumva nyavuze nawe uyivugira. Uyasubiremo. Nzi kare Emikabaka wamaze kwijandika. Yego. Emikabaka nyine sereri mu mitwe yabo. Uri kubyumva Kabaka wijanditse nkaba umuzibuzi wiki. Kaba umuzibuzi wa showbiz. None ngira kuvuga ko showbiz yamaze kuba yaziba. Harimo abantu mbona bayizi. Gutesha agaciro abantu mbona bayizi ibyo wafura we. Uri gutesha agaciro abantu baje muri no showbiz kera bakagira n'ibyo bakuru uri kubatesha agaciro. Umugabo naga yabwa intebe. Bivuze ngo harabuzakubita akanyafu kunda nawe ukabakura mu kibuga. Oya kandi benshi baratangiye kukivamo. Rega oya. Ese ubu ni hari abayikoze nabuzi basigaye bikora utuvoroge. Ese voroge naga afite kontara. Oya, kontara hahandi. Ntabwo ndi kuvuga jihad. Abandi n'ubundi bahoze mu showbiz usigaye ubona bitereka
ni ukubura content cyane amakuru yabaye make duhere kuri icyo oye amakuru yabaye make gute nese umuntu reka amakuru arashakwa Yego. amakuru arashakwa nese gukora niba umuntu azumva akazicara akumva ko amakuru azamwizanira Yego. uriya rero hari ikintu abantu batajya bamenya kingi ngenge nkubwira yego umuntu ugasanga ari gutangaza amakuru yiriwe asoma ku mbuga nkoranyambaga yego ibi rero ntacyo biba bimaze sibyo yego ibi ntacyo bimaze n'ubundi ya makuru wayasomye hari n'abandi abo ugiye kuyabwira n'ubundi bayabonye nabo yego ese ubwo ngubwo urumva uzahike abanyarwanda bivuze ngo nibave mu nzu bave mu office bajya kuri Oya, tere ama office barayagira. bakoze imisubu vuga uko wari ubivuze neza bave mu nzu hari ndabari bave mu nzu Hari abanyamakuru bave bagira mu office. nzu oya harimo abatazigira benshi benshi barazigira urumva barazigira benshi yego urasetsa kabake kaba yinjiye abazibura ngo muve mu nzu mujye gushaka amakuru kuri tere bajye kuyashaka kuri tere wese niba usanga umuntu yirirwa asoma inyarwanda igihe yego ugasanga nyine ni ukwirirwa azenguruka areba ku binyamakuru byandika Yego. mbese ibyo urumva byagufasha iki njye niba nigerera kuri tere nkajya kwishakira breaking news urumva Yego. nkajya gushaka inkuru Yego. nkayitukumbura nkamenya ngo isi inkuru nashatse niyo yego nkayituruka mu mizi Yego. bya bindi nyine nkubwira ni ukuzibura kubyumva Yego. inkuru ukayishaka fresh ukaza ugatangaza ikintu kitari igihuha ikintu ufite amakuru ya nyayo ufite ufite n'ibimenyetso facts zose. ku munsi wo kuwa gatandatu ngira ngo nawe wari wagiye i Bugesera mu mukino wari wahuje Rayon Sport n'ikipe ya Bugesera tuza kumva amakuru ngo match irasubitswe abafana bateye amabuye ngo byabaye akavuyo kabaka nk'umuntu wari wari byari bimeze gute byagenze gute ukuvuga ngo utari wagera kuri match ndagira ngo tuze kubanza tuganire mbere ho gatoya Yego. wibuke Rayon Sport yari yanditse itangazo yego risaba kuba bahindura abasifuzi biriya match yego sibyo ibyo ni ibintu byabaye sinzi niba warabikurikiye wibuke ko Rayon Sport yari yanditse mbere isaba ko itizeye abasifuzi yego urumva rero yagize impungenge mbere yuko igira gute match mbere yuko match yego aho ndakeka turi kugendana neza bivuze ngo bo batse ko babahindurira abasifuzi yego nyuma yaho baza kubahindura ntago babahinduye barabyihoreye babirabirebera yego yego twinjiza mu mukino noneho mu imbere ukuvuga ngo ibyo nakubwira cyo sinishimiye imyinjirize y'Ibugesera yego ubwo ibyo ndabishinja uwo bita Dinyo cyo ni icya mbere yego sibyo yego ubwo ntarajya kuri side y'abanyamakuru tubanze tuganire ku baturage yego ku bafana basanzwe yego niba mu kibuga njye naragiye mbona nkabona hari abantu imbere bwo muri stade Yego. hari abantu bafite amavide amavide y'inzoga cyangwa fanta y'inzoga none sindatinye ngene Sekani. y'inzoga Yego. urabizi ko muri stade ubundi byibuze urabizi ko muri stade nibyo bacururizamo yego kubyumva ariko muri stade yego urabizi ko iyo ugiye kugura agacupa yego bagusukira muri jazenike yego sibyo niba bagusukira muri turiya dukombe ugasanga umuntu njye nagiye mbona abantu bifitiye za peti y'mitsingi ni mu tuvide rwose batambuka utuvide uko byumva abo ni abareyo cyane abafana ba Bugesera abafana muri rusange yego sibyo ko ntabwo najya ko ntabwo navuga ubwo abantu bose baba barimo ni abafana Yego. ntabwo ushaka gufata uruhande Yego. rumwe ngo mbe ari bo shinze Yego. kuko abantu bose baba barimo ni abafana ntabwo namenya ngo uyu ni umureya uyu ni umunyabugesera uyu ni umwaperi uyu ni iki Yego. sibyo ko Yego. hari wibuka barimo n'abatasi abahajemo n'abaje kuneka nese ntabwo hari abambaye amajezi ya aperi aperi se ntabwo ari iri gukinira i Nyamirambo oh yes eh banga kujya gufana ikipe yabo baza gutaka babyita kwishongora yego babyita kwishongora ku mukeba aperi iri gukinira i Nyamirambo ariko umuntu akaba ari proud yayo Yego. Bugesera mu gihe Bugesera iri gukina na Rayon Yego. sibyo Yego. imyinjirize ntabwo yari imeze neza yego kuko byumva ntabwo babashije kujera abafana yego bitewe n'uko Bugesera yanashakaga n'amafaranga nyine tu ubona ko Bugesera yashakaga amafaranga cyane yego tugiye ku yindi side y'abanyamakuru yego natunguwe no kubona ibintu Bugesera yakoze ese tuganireho gatoya nkubaze yego abantu bakora itangazamakuru Yego. bari mu Rwanda yego ni bangahe bangana gute ugereranije bane benshi ese wababara
none se reka barinje mu mwuga w'itangazamakuru asigaye ari benshi ni benshi cyane nibyo koko wenda habaho kwa prayinga sibyo habaho kwa prayinga n'abantu barebe match sibyo niba Dinyo ubwo ajya kwifata akavuga ngo iyi match igomba kwinjirwaho n'abanyamakuru 60 ese ubwo bugendeye kuki abanyamakuru 60 bonyine ako nabo ba ese mu Rwanda dufite abanyamakuru bundi ba siporo bazwi barenze umubare kurenza hoya nese ari aba siporo gusa nese ubwo se kwakunda usanga haje irega man we umvikira hoya imvikira ugomba kumenya buriya kuba uri umunyamakuru sibyo nese aka kanya ukora siporo wowe uhappy ntabwo ngora siporo ariko aka kanya turi kuyivugaho yego sibyo yego wango niba uri umunyamakuru rijisho rya rubanda yego uko byumva niba uri ijisho rya rubanda rero ikintu ugomba kumenya no kugira ahantu hose ni bya bindi twita kwijandika yego sibyo kwijandika ahantu hose ukagera nyine tu bakaguha umwanya makuru kayatata neza yego nese niba Dinyo atangiye kubanga abanyamakuru ubwo abandi basigaye muri yishyurira oya ubwo yari afite abo yabaruye wari bakeneye amafaranga ikintu kiba kirenze uraza ugasanga n'abanyamakuru yafashe ni nkuko aka kanya King ari nk'igitaramo kizaba ahantu yego urumva ngo hari nk'umuntu bakagwa list yo kuba wakora wakandika abanyamakuru yego akanya washyiraho gushaka nashyiraho mu nshaka rwose bati Kabaka yego Muhire Jackson yego ukagenda ubamanuka onika atabona abahungu banjye nibaburamo nyine ugenda uwikirira amabushaka nabo ugasanga nyine baragenda bafata babandi bashaka yego akaba ati n'inshuti yanjye ejo hari igihe twahurira ahantu agire n'akana agira ute anam yego ariko wabonaga ko nyine ari ikintu kijya kwinjiza kwaho ntago byari bimeze neza twinjire imbere kuri tapi veri rero yego sibyo match nibyo yaratangiye ibyo byose tubivuyeho Rayon Sport ku munota wa 15 ariko buri Abedere yamaze kugitamo Abedi wa Rayon Sport yego ako baza kucyanga ikibazo giterwa n'ababasifuzi batse ko bahindura nibabikora ubwo urumva habayemo kuba bavuga ngo Abedi yaraririye sibyo yego urumva nibiki urumva ko rero yari yinjiye mu mukino neza umuntu utabyibuza 15 yamaze kubona igitego ariko baracyanga match rero yaje gukomeza yego mita ya mbere yaje kurangira Bugesera yamaze kubona igitego kimwe yego ubwo urumva bari bagifite icyizere cyo kuba baza kwishyura mita ya kabiri rero yatangira yego mita ya kabiri gitangira nko ku munota ngo ku munota wa 50 na yego na 4 na 5 gutyo yego nibwo twabonaga Rayon Sport yaje muri mita ya kabiri ishaka kwataka uri kubyumva ishaka kwishyura yego haza kubaho ngire ngo ndakeka ko kanwara kabonye nanga ugomba gukereka abantu karimo ka Abedi ubwo Rayon Sport ari kwataka ubwo Abedi yacengaga hafi abadefenseur bagera muri 4 baza kumurambika hasi yego mu kumurambika umusifuzi yarasanzije aravuye ite nta penalty nabaha hano nta cyabaye ako kanya yego rukubyumva yego ako kanya Bugesera yise kubita counter attack yihuse sibyo utu video twose nagira ngo hanga uzajya udukiriramo abantu batubone yego Bugesera yakubise counter attack yitibone iki kindi gitego penalty kuri Rayon iyo niyo penalty itaravuzweho rumwe n'abantu bose ni nayo mpamvu babonye ziramvururu zose zabaye nibwo abafana bahise bigaragambya man hasi habaho yego noneho ari umudefenseur w'umusenegale n'umusenegale wa Rayon Sport yego we noneho yagiye guterura Gardiye ni kuri yo passe yagiye kumuterura bro yego urumva yego bana abana babahashye nta mikino baba bafite bro yagiye kumuterura aramubyimba ati vamo ntago ushaka kujya mwirizama ngo batere penalty yego ariko Keve aza gukavaringa iyo case Keve nka captain yego biza kurangira Bugesera iteye penalty yego irayibona barayinjiza neza sibyo yego imvururu rero ziba ziratangiye yego imvururu mu gutangira
nubwo aka kanya turi gukora ikiganiro hamaze gusohoka itangazo rya Ferwafa ndetse na Rwanda Premier League, yego namubwire ko niyo ruhande rumwe Bugesera nabafata nk'abanyamakosa. Ati kubera iki? yego Niba Bugesera izo mvuru zose zaragiye kuba ukabona abantu bari gutera amabuye mu kibuga, yego kubyumva, Yego. abantu bakajya gutera amabuye, ni Bugesera niyo yabitangije. Ko Bugesera yishimiye amafaranga, ifata abafani bajyana, urakiza ikibuga cy'Ubugesera ibajyana hakurya. yego Urabizi ko ikibuga cyaho kimeze hari hakurya mu gisambu, Yego. mu gice cyo ruguru gutya ni mu gisambu, Yego. harimo amabuye, harimo ibiki, kubyumva. yego Abantu rero baba barigaragambije, intambara ziba ziratangiye. yego Hakubura ndajya nkubwire ko hitabajwe polisi, urabizi ko ku kibuga bari polisi, Yego, hitabajwe izindi bongeyemo n'abadaso. yego Abaturage bari batangiye kurira akazitiro ngo baze bagwe mu kibuga da, kubera ko byagaragaraga bata ku musifuzi. Rayon Sport irimo iribwa. Yego, Ikibazo kikaba cyari kirese Bugesera yari yishyuye umusifuzi. Nicyo kibazo cyari. Yego amakuru nazakurikira za ndani nyine z'i Yego. Kigali, za Kandanda, z'i Nyarugenge, bivugwa ko Bugesera yari yarishyuriwe hoteli na bamwe mu bantu baba muri EPR. Sibyo? Wibuka ko iyi match ijya kuba twabonye amafoto yego ya Mupenzeto. yego Sibyo? Mupenzeto uyu nguyu ni umwe mu bantu ba mbere b'abateguzi yego ahangaye Nyarugenge. yego Niba twarabonye Mupenzeto tukamubonaho Bugesera yari iri kuba, yego sibyo? Yego. Kandi tuzi ko Mupenzeto ni umwe mu bantu bategurira iki EPR, yego sibyo? Yego. Urabizi Eto ni umuntu kuri Kandanda z'i Nyarugenge arayoboye. Yego. Niba twaramubonye aho ngaho, ese Eto tumenye ko asigaye akora muri Bugesera? yavuye muri APR. Izo ni za Kandanda z'i Nyarugenge. Bivuze ngo bivugwa ko ari APR yari yagize gute, ariko ibyo ngibyo nta nubwo twanabiceho cyane. Yego. Ahantu henshi usanga ko hari amakipe menshi ngajya gukina na Rayon Sport, APR ikaba yabashyiriyemo. yego abantu bakibaza bati nyuma zira mvururu umukino byagenze gute, no gusubikwa cyangwa bateye forfait ibitego runaka, Ni cyangwa ukuvuga ngo urabizi ko umukino wahagaze ku munota wa 57 Bugesera ifite ibitego 2-0, Yego. ari nabwo abakinnyi ba Rayon Sport bahise bava mu kibuga barigendera. yego Kubyumva? yego Ibyo byose ngira ngo urabizi. yego Ndagira ngo nkubwire ko uyu mukino ugomba kugira gute gusubirwamo, Umukino- ariko ugatangirira kuri wa munota Yego. wa 57 umukino uzasubirwamo utangiriye n'ubundi wari ugeze. Ni ukuvuga ngo bazakina kuva ku munota wa 57 yego kugeza ku munota wa nyine kugeza 90. match irangiye. Yego. Ni ukuvuga bazatangira match Bugesera ifite ibitego byayo 2, Rayon Sport ku busa. Yego. Urumva Rayon izadwana n'iminota mikeya ngo yishyure. yego Ndagira ngo King ngiri tangazo tutagiye no kwivugira ibyacu, banze urisomera abantu bahangaha bacu badukurikira. yego Ngiri tangazo uko rihagaze. Yaburetse mbanze ndebe perezida w'ikipe Bugesera FC, impamvu kumenyesha iri ntagari iri ni, reka mbanze ndebe irya Ferwafa. ni itangazo Ferwafa yashyize hanze. Akira. Ni itangazo rya Ferwafa yagira hanze. Impamvu kaduhera ahangaha, Yego. perezida w'ikipe ya Bugesera FC, impamvu yego impamvu kubamenyesha ibijyanye n'umukino w'umunsi wa 28 wa Rwanda Premier League wahuje na Rayon Sport utarangiye. Yego. Bwana Perezida, nyuma y'uko umukino wo ku munsi wa 28 wa Rwanda Premier League wabahuje ku wa 18 Gicurasi 2025 uhagaze ku munota wa 57 kubera imvururu zabayeho. Nyuma y'inama yahuje komisiyo y'amarushanwa muri Ferwafa yateranye kuri uyu wa mbere tariki ya 19 Gicurasi 2025, twishimiye kubamenyesha ibi bikurikira. Umukino cya mbere, umukino wasubitswe uzasubukurwa
ku itariki ya 21 Gicurasi 2025 isaa 10 z'amanywa, sibyo? Ukazakomereza ku munota wari ugezeho 54. Yego. Ukazakinwa n'abafana bari muri stade banahise nijoro, uretse abayobozi bakurikira komite yose na perezida w'icyubahiro w'ikipe. Ubwo abafana batazajyamo n'abafana ku mpande zombi. Tujye ku impamvu ya kabiri, kurindi itangazo yasohoye ya kabiri. Ubwo muri uwo mukino hazifashishwa abakinnyi uko bari mu kibuga no ku rupapuro rw'umukino. Ukomereze ku bitego byari bigezweho, ubere kuri stade wabereyeho, ndetse n'abayobozi b'umukino nibazahinduka, niba abasifuzi n'ubundi. Bivuze ngo umukino, bivuze ngo barimo bararuhuka. Ubaka kanya bivuze ngo Rayon Sport ntabibara nkaho yamaze kuva kuki ku gikombe. Yesu ntabwo izagenda, ntabwo iri bushyiremo izindi mbaraga ku bizagera bakica ikipe. Yesu uri kumva iminota isigaye Rayon Sport izishyura ibitego 2 bro. Si ikipe nkuru se? Si ikipe. Ni ikipe nkuru ariko umupira wacanga turawuzi. None si ni Barisa. Yego. Kabaka ndagira ngo nza kukwinjiza neza, urumva hari amajwi yasohotse y'umuntu witwa Kenisi, mbona n'uwitwa Sam Karenzi araje abivugaho. Ndaza kugusomera ibyo banditseho nanakumvisha ano majwi amaze nyakumvisha. Yego. Niba koko abantu bose barebwa n'amategeko, akwiye kuba uwa mbere witaba RIB agasobanura uburyo ubanje Sam Karenzi abanyamakuru ba siporo ashobora kubafata akabagereranya n'abajenosideri bakoze jenoside. Wowe wa mbere ukwiye kwitaba RIB agasobanura ibyo bintu. Amakuru mvuga rimaze guta umurongo, rimaze guhinduka ico. Ibyo ngibyo bibabaza bimubabaze, but we should reflect ku nshingano zacu nk'itangazamakuru. Ukuvuga ngo abaturage ibi ntaho bitandukaniye ibyabaye. Please RIB nimpamagara nditaba. Ibyabaye imbere y'ino match mu gukereya ibyo bakereye ntaho bitandukaniye na mitingi y'uyu musaza ufungiye Mageragere Kabaya. Harye yitwa nde? Mugesera. Yes. Aho bitandukaniye terike. Ahubwo vuga uburyo umunyamakuru Kantana. Ayo ni amagambo y'umuntu witwa Kenisi. Ndagusomera na caption banditseho, ni umuntu witwa Kazungu Kaboso wa posting. Yavuze ngo Kenisi yitabe RIB asobanura uburyo yifata akagereranya abanyamakuru ba siporo n'abajenosideri bakoze jenoside. Ashyiramo n'agatima akaba yashyiraho ibendera ry'igihugu cy'u Rwanda n'utuyimoji turimo turarira wamfura we. Aya ni amagambo Kenisi, ndabizo wowe wijanditse amakuru buyafite. Ni amagambo ukeka ko Kenisi ashobora kuba yatangaje abitewe n'iyihe mpamvu, biturutse kuki? Ni ukuvuga ngo impamvu imwe Kenisi uruhande rumwe ndaza kumwumva, sibyo? Kuko uruhande rumwe ibyo avuga nibyo, that's true, sibyo? Itangazamakuru ry'ahangaha iwacu uraza ugasanga riri kwica umupira wacu. Ati kubera iki? Bimbaze wowe kubera iyi mpamvu, sibyo? Yego. Kubyumva niwo ugomba kumbaza kubera impamvu kwamfura. Uraza gusanga abanyamakuru bamwe bamaze guhengama, ubwo hano mbanatangiye gushyuha. Yego shyuha banze mu mijinya. Yego. Uri kubyumva? Abanyamakuru bamwe bamaze gufata imande. Urumva? Umunyamakuru ugasanga yipanze imusanze kuko hazahakura indonyi. Yego. Sibyo? Aho ni kwa nterapomereye. Yego. Akuvuga ngo nzavugira Musanze neza. Yego. Sibyo? Kugira ngo makure indonyi. Indonyi. Abandi urabizi ko bamaze kwipanga muri ZPR. Sibyo? Yego. Abandi nyine urabizi naho ko bagenda bipanga. Yego. Nuvuga ngo nta munyamakuru uri kuza ngatangaze. Yego. Nkuko yagakoze ubunyamakuru ahubwo. Sibyo? Uri gusanga ari kubogamira uruhande rumwe. Sibyo? Yego. Ari gukorera ku ruhande niba ari udwepiyara kugira ngo arebe ko yabona indonyi. Bivuze ngo barimo barafana. Nabafana oya wibitinya. Bivuge ko abanyamakuru benshi babaye abafana. Yego. Sibyo? Yego. None babaye abafana ugasanga babashaka no kubicenga. Sibyo? Yego. Urangiye nakundaga Jean Lambert Gatare. Wemeraga kafana reyo? Wemeraga kafana reyo? Yego. Urabizi Jean Lambert Gatare yari ari kogeza match na Marcel. Yego. Ati bari batwishyuye.
zibyo Yego. ni match turamwifurize iruko ridashira Yego. urumva Yego. ko uriya ni umusaza tuba twaragiye twigiraho byinshi Yego. wibuke Jean Lambert Gatare yigeze kuba ari kogeza match we na Marcel Rutagarama Yego. ati bari batwishyuye kandi ari kogeza amashi utangira gufana uri kubyumva Yego. rero fanatisme yamaze kuza hehe mu banyamakuru yego noneho ugasanga bo ntabwo bari kuza ngo batangaze ibiri byo yego sibyo Yego. aho ugasanga bari kubogama bari no kugira gute no kugumura abantu Yego. kandi ikindi kintu tukagira abandi bantu so niba nabyita abantu abafana yego hari abantu nyine bakurikira itangazamakuru batigerera kuri tapi veri ngo bamenye ngo ese bimeze bite Yego. urumva Yego. umuntu akagendera ku makuru yahawe n'iki na ba banyamakuru bamaze kwijandika bafashe impande kubyumva yego ugasanga ibyo bari kumuhabo Yego. nta kintu kirimo yego kubera ko bamaze gufata impande Yego. sibyo icyo cyo kuri Kenesi ndacyemera ariko Kenesi ahantu yarengereye bwana kakuza muriza Charles hari ahantu hamwe warengereye aha he niba wafashe itangazamakuru Yego. ukariregereranya na Leo Mugesera siwe yego mbese Leo Mugesera yakoze ibyiza mbwira Kenesi aha nawe yarengereye niba atangiye gufata itangazamakuru akarigereranya n'abajenosideri yego abari gutangaza bavuga ngo uwitwa Kenisi yitabira ibu ariko nawe ubwe yabanje kubyivugira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha nirumamagara Yego. nzitaba yego ubwo Kenesi n'ubundi yagiye kubikora Yego. abizi azi icyo agiye Kuri uwo gukora musini, yego sibyo kandi ibi byose twe turaza tubivuge Yego. we mbere na mbere mu ijambo rye yabyivugiye ubwo bivuze ngo abanyamakuru barimo nka bariganira ugaju ba Kazungu Kereva abanyamakuru nka ba Samu Karenzi bose abashyize muri uwo mujyo ngo abagize nka ba banyamakuru bamwe bashishikarizaga abanyarwanda gukora jenoside yego sibyo urabizi uko jenoside yateguwe yego urumva Yego. harimo abantu bakoraga itangazamakuru bashishikariza abantu kugira gute bashyiramo abantu itsembabwoko yego uri kumva none se niba Kenesi atangiye gufata itangazamakuru ariko niba yafashe itangazamakuru ubwo yarifashe rwose kuko nawe ni umunyamakuru neza ko ntabwo ari uwa siporo Kenesi ntabwo ari umunyamakuru wa siporo Kenesi ni umunyamakuru ntabwo ari wa siporo. perezida w'ikipe ya Gasogi ese ko ba perezida jajya wa umbabarira siporo Kenesi buri gitondo hari umunsi uzumva aje mu kiganiro yego ntibavugemo Gasogi ese ubwo wowe ko yaba yatunze urutoki umwe izindi azirebeshaho cyane uvuga ko yacyashya bari gukora umwuga Urumva? nabi. yego nawe ubwe arimo sibyo Yego. nawe ubwe arimo kubyumva ariko ngenda bifatira nk'amakosa mabi cyane yego sibyo Kenisi yakoze ingiba ni amakosa ntabwo natinya kwivuga ni garafurere wacu Yego. ni umuntu twese twigiraho Yego. ariko anga ndumva agiye yakosheje yego sibyo Yego. niba uri kuza ugafata itangazamakuru rwose yego ukavuga ngo reka mbagereranye n'abantu bakoze jenoside yego sibyo yego nabo ubwo ni nk'aho ariko ari kubafata yego kubera ko hari ibintu bari kubiba sibyo yego bari kubiba mu bantu bitari yego sawa yego njye natangiye nkubwira ko byibuze bamwe bafashe iki uruhande Mande. yego ariko nawe ntabwo yari akwiye kuza ngo abivuge mu ino mvugo kuko ibi ni ibintu biteye agahinda yego sibyo yego urumva ari kugarura simbizi ari kugarura ibintu byarangiye kugarura ibintu byarangiye ibintu kabaka Njye reka ndumva ndumva ibintu bitanakwiye Yego. ndumva ibintu bidakwiye Kenesi n'ubundi wabyivugiye yego inzego bwana kakuzamuriza Charles yego inzego nawe ziguhamagaza ibi bintu bisobanura sibyo nibyo Asobanura- turabizi ko football yacu irimo iki umwanda yego ariko nanone ntabwo waza ngo uhite ufata itangazamakuru Kenesi ngo rigereranye n'abajenosideri yego oya ese abanyamakuru nibo bica football wenda mu Rwanda nubwo bari kuyica nyine bari guhiga indonke yego ariko kuri ibintu byabaye 9 kane n'urundi rwego bro yego sibyo yego rero ntago wabifata ngo bigereranye no kuba umuntu azaza nyine ari guhiga indonke Yego. reka twese nyine niko tubaho ariko buretse ko nabo barengera yego
ariko football yacu irimo umwanda man yego no urabibona iri kwicwa n'itangazamakuru ntoya nta nubwo ari itangazamakuru gusa yego sibyo nta nubwo ari n'itangazamakuru yego ejo bundi nagane n'umuntu uri kumva man niba uri kuza ugasanga ese niba ikipe ishora miliyari yego igikombe cyacu kiba bagitangaho amafaranga ureka ikipe yashoye miliyari noneho ugasanga izo kipe ziri kurwanira iki gikombe cy'inyarugenge yego byibuze nzemera ko football yacu ikomeye umunsi tuzabona nk'uko bavuga ngo APR iragenda indege nigira ute ntizima yego sibyo ndashaka ko iyi APR niyo cyane cyane niyo usanga abantu bashyira hehe mu majwi yego ifite gutegura kandi kudakwiriye yego sibyo yego ndashaka ko iyi APR izadukomveka byibuze igakora nk'ibyo za Simba na za Yanga zikora yego sibyo niba koko ikomeye hano i Nyarugenge sibyo yumva itwara ibikombe niyigaragaze nijye muri Champions League yego byibuze igire gute igoyinga vayiro yego izamuke kubita amakipe nkuko za Simba tuzibona nese football yacu urumva izatera imbere gute turi kubonamo ibintu nk'ibi ngibi yego nibo basifuza ubwabo n'umusifuzi we avuga ngo n'umusifuzi usanga yazanyemo fanatism yego agasifurira ikipe kuko ayikunda aho ngo cyangwa se yabonye indonye wabo niteranye yego none ubwo turavaye turagana nibyoroshye kabaka nyemera twijandukura wamfura we twijandukure bakabaza nibwira abantu bagomba gusohokera yego murambi babwira ko ahantu hambere wasohokera ukagenda ukamererwa neza cyane ni the midnight yara mu gisimenti kabisa uragenda ukamererwa neza cyane wasanga aba DJ bameze neza nka DJ Starboy ukasanga DJ Rolando DJ Sucrachu ukasanga aba host beza harimo ba Miki harimo nabandi ukamererwa neza cyane rero ni uhagera ugomba kumererwa neza cyane cyane ko nanjye ari gihe mahurira n'abantu banje n'abatamu ese nanjye ko boss cyangwa nawe bakagutamo nanjye ko boss aba yanayemo neza ni kwa boss Baraka bagereyo Midnight mu gisimenti yego yes mukande subscribe kuri YouTube channel yari Ira Nation TV tujye tubana bya buri munsi ndabakunda cyane cyane